turaje Yezu twitabye ijwi ryawe, turaje iwawe ngo utubere umuvunyi, kuko uru rugamba turwana rurakomeye, abanzi turwana na bose abantu n'ibikomangoma by'iyi si. Mu bihe bikomeye waturinze ikibi, twitandukanya n'icyaha tubatizwa, uraturinde mwami ntituzananirwe, umwanzi atatwibaka tugira imbata ze. Turaje Yezu twitabye ijwi ryawe, turaje iwawe ngo utubere umuvunyi, kuko uru rugamba turwana rurakomeye, abanzi turwana na bose abantu n'ibikomangoma by'iyi si. Kristo Yezu akuzwe. Ni Marie Clarisse Mukandengo. Nyemerera ngushimire wowe unkurikira kuri Mukandengo Marie Clarisse YouTube channel. Reka ngushimire wowe uca mu gikari ukampamagara, reka ngushimire nawe uca mu gikari ukanyandikira. Ibitekerezo byanyu ni ingirakamaro kandi ni ingenzi, inama zanyu ndazishima uko bwije n'uko bukeye. Muri aka kanya rero weho ufite ikibazo, we wagize ikibazo cy'uwo mufitanye ikibazo mu rugo, nyemerera nguhumurize. Uyu munsi wa none urugamba turi kurwana ni urwacu twese, ntabwo ari urwawe bwite. Ni intambara turimo nk'umuntu w'umukristu, ni intambara turimo z'abayoborwa na Roho Mutagatifu, ariko mu izina rya Yezu wapfuye akabambwa ku musaraba tuzabitsinda. Mu izina rya Yezu wanesheje tuzabitsinda. Muri aka kanya rero muvandimwe, nyemerera nguhumurize kuko ntabwo ari we wenyine. Kuri iyi si duhura na byinshi, kuri iyi si duhura n'intambara nyinshi, kuri iyi si tugenda muri byinshi, ariko uyu mwanya wa none ndaguhumuriza. Humura, tuza muri Yezu, niko bimeze. Ufite umusaraba wese wa Kristu niko bimeze. Kwitwa ko wabaye umukristu byongeye gutwara Roho Mutagatifu birakomeye. Kristo Yezu akuzwe. Nk'uko ijambo ry'Imana ribitubwira ngo imibiri yacu ngo ni ingoro ya Roho Mutagatifu. Tugomba kureka Roho Mutagatifu agaturamo. Niba rero Roho Mutagatifu atuye iwawe, ni gute uhura n'ibibazo ugahangayika? Waravutse uvuka utabigizemo uruhare, uriho nta ruhare wabigizemo kugira ngo ubeho. Niyo mpamvu n'urupfu nta ruhare uzabigiramo, kereka nupfa wiyahuye. Ariko nupfana na Kristo uzazukana nawe. Nubwo yaba ari umuntu ukwishe, nubwo yaba ari umuntu ukugambaniye, nubwo yaba ari umuntu umeze gute, ariko nupfa ufite Kristo, warakiriye Yezu nk'umwami n'umukiza mu buzima bwawe, n'ubundi uzapfana na Kristo kandi uzazukana nawe mu izina rye. Kristo Yezu akuzwe. Ubu rero ni ukuvuga ngo umuntu uri kumwe na Yezu ntajya atana n'imisaraba. Mu Banyagalati 5 nugerageza ugakora ibyo ubwirizwa cyangwa se uko ugakurikiza inama bakugira, mu Banyagalati 5:19 aravuga ngo ibikorwa by'umubiri birigaragaza: ubusambanyi, ubuhabara, ubwomanzi, gusenga ibigirwamana, kuroga, kwangana, gukurura intonganya, ishyari, uburakari, kwikuza, amazimwe, amakimbirane, inzika, ubusinzi, ubusambo n'ibindi nk'ibyo. Ndababuriye nk'uko nigeze kubibabwira, abakorana bene ibyo nta murage bazahabwa mu bwami bw'Imana. Kristo Yezu akuzwe. None se nukurikiza izi nama zo mu Banyagalati 5:19, mu by'ukuri urambwira ute ukuntu utashobora gutwara Roho Mutagatifu? Kristo Yezu akuzwe. Nugerageza ukihana ubusinzi,
ukihana ubusambo, ukihana ubusambanyi, ukihana izo ngeso zose nk'uko mu Banyagalati 5:19 habivuga. Ni gute wananirwa gutwara Kristo ukazapfana nawe? Ntuzatinye urupfu, nubwo wageragezwa n'umuvandimwe wawe, nubwo wageragezwa n'umugabo mubana, nubwo wageragezwa n'umugore mubana, ariko ukagerageza kwitwararika nk'uko mu Banyagalati 5:19 habivuga, nta kizaguhungabanya. Kristo Yesu akuzwe. Ariko kuri 22 haravuga ngo naho imbuto ya Roho ni urukundo, ni ibyishimo, ni amahoro, ni ukwihangana, ni ubugwaneza, ni ubuntu, ni ubudahemuka, imico myiza, kumenya kwifata. Nta tegeko ribuza imigirire nk'iyo. Kristo Yesu akuzwe. None se niba ufite Roho Mutagatifu, ukaba ufite ibyishimo muri wewe, umuntu wa Kristo ntatana n'imisaraba. Niba muri weho hari ikintu ugiye kubona gishyashya mu buzima bwawe, shitani irakirwanya. Niba hari intambwe ugiye gutera iwawe, shitani irayirwanya. Niba hari icyo ugiye kugeraho, shitani irakirwanya. Ngayo nguko niko bihora bisimburana. Umuntu wa Kristo ntajya atana n'imisaraba, umuntu wa Kristo ntajya atana n'imibabaro, ahora ari uko bisimburana. Kristo Yesu akuzwe. Rero niba uri uwa Kristo koko ukaba ubirimo neza utajijisha, irinde ibi bikorwa by'umubiri, irinde ubusambanyi, irinde ubuhabara, irinde ubwomanzi, irinde gusenga ibigirwamana, irinde kuroga, irinde kwangana, irinde gukurura intonganya iwawe mu rugo, irinde ishyari, irinde uburakari, irinde kwikuza, irinde amazimwe, irinde amakimbirane, irinde inzika, irinde ubusinzi, irinde ubusambo, ndetse iyo migirire yose byose byirinde niba witwa kuri umukristo. Naho nubikora uri umukristo, ni ukuvuga uri gukurura imyuka mibi mu rugo rwawe. Ni hahandi ujya kugera ku kintu, wajya kugikozaho imitwe y'intoki ntukigereho. Kubera iki? Kubw'uko ibyo urimo, ukorera uwo shitani ukurimo, ni nawe uzashegera ibyo bintu byawe biyoyoke. Kristo Yesu akuzwe. Inama nakugira aho nshuti yanjye muvandimwe, uri kuri iyi si ntabwo uzigera utana n'imisaraba. Uri kuri iyi si kereka nushaka kureka umusaraba wa Yesu. Niba warakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza mu buzima bwawe, menya yuko ubuzima bwawe iteka icyo uzageraho cyiza kizabanzirizwa n'imibabaro. Kristo Yesu akuzwe. Uyu munsi ushobora kuba uri kumwe n'abana ukababura, ubwa shitani yabashegeye igashaka kubakwambura. Uyu munsi ushobora kuba uri kumwe n'uwo mubana agashaka kukugirira nabi, ariko ibuka ko ibyo ngibyo Yesu yabinyuzemo. Niyo mpamvu yaciye mu rupfu kugira ngo ababare twebwe tubababarirwe. Yarabambwe twe turabamburwa. Ntuzatinye urupfu rero, kuko ejo hawe ntabwo uhazi. Biragize Uwiteka Imana arakurinda. Nuko nguhumurije nshuti muvandimwe, wakoze kungisha inama, wakoze kumpamagara. Ntabwo nari naniwe kubikubwira gutya nk'uko nagakwiye kukubwira kuri fone, ariko kubinyuza kuri uyu murongo ni uko hari icyo wabonye kuri uyu murongo kigatuma ugira amatsiko cyane yo kumbaza, ugira amatsiko cyane yuko twafatikanya uru rugamba rwo kuri iyi si, nuko ukarushaho kumbwira uti dusabirane kugira ngo tuzaronke ubwami bw'Imana. Kristo Yesu akuzwe. Ni Marie Clarisse Mukandengo, mukomeje kubana kuri iyi channel ya Marie Clarisse Mukandengo. Jya uzirikana mu Banyagalati 5 umutwe wa 5 umurongo wa 19 ugeze wenda hepfo kuri 25. Nugerageza nubwo shitani iduhora hafi ishaka kuduconshomera, ariko nzi ko nugerageza kwirinda ibi ngibi, Roho Mutagatifu ari muri wowe. Uzamuhamagara, icyo umubwiye cyose azakuba hafi, icyo umubwiye cyose azagutabara. Hahandi bazavuga ati kabaye isi yakuboneyeho, abari mu nteko y'abaneguranyi bakwigaho, abaguseka buri munsi bakwigaho. Hahandi ugeze bavuga ati noneho dore kagiye guseba, niho hahandi gutabarwa kwawe. Kristo Yesu akoze.
dusabirane rero kugira ngo tuzaronke ubwami bw'Imana, dusabirane kugira ngo tuzagere mu gihugu cyo mu ijuru amahoro. Murakoze. Yari Marie Clarisse Mukandenge. Kristo Yesu akuzwe.